Isezerano rya kera, igitabo cya mbere cya Mose cyiswe itangiriro. Igice cyawo ni cya 24, umurongo wawo ni uwa 7. Aragira hati: Uwiteka Imana nyirijuru yankuye mu nzu ya data no mu gihugu navukiyemo, ikambwira indahiro iti urubyaro rwawe nzaruha iki gihugu. Iyo niyo izatuma marayika wayo akujya imbere, nawe uzasabireyo umwana wanjye umugeni.